perezida Tshisekedi ntabwo yakabaye ajya i Davos, yakabaye ari hehe? Naba n'u Rwanda ari ikibazo nk'uko abivuze, ukumva abantu ngo bapfuye muri Butembo, umuntu uri Goma kumva bitamureba, umuntu uri Bukavu akumva ko ibyo bintu biri ku yundi bubumbi, kandi muri bene wabo ni igihugu kimwe gifite ibibazo. Uri Kinshasa we rwose ntamenya ngo rindi cyabaye. Martin Fayulu si we wenyine ariko n'abandi banyapolitiki barwanya Tshisekedi bavuga ko bo icyo bakora baza bagakubita Mventura, baravuga b'intambara. Rose bavuga intambara bavuga iki? Urumva nabo baramuti baramushyushya kuko bazi ngo bavuga intambara, ntabwo bavuga uko uri indege ukajya i Davos. Ni ibintu byo kwishimirwa ngo uri umuyobozi. Ariko se u Rwanda rwahubwo rubivuga rwabashaka icyo kuvugana nabo guterana amagambo babyihuriye? Niba hariho u Rwanda icyo rwakora kugira ngo amahoro muri Congo agaruke. Bantu mwese mwifuza kugura ibintu byiza byizewe kandi by'umwimerere bivuye mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa, Turukiya, Ubuhinde ndetse na Dubai, kuri ubu biroroshye cyane. Gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose, yaba kuri Amazon, eBay, Alibaba ndetse n'andi masoko mpuzamahanga yose. Umwihariko wacu nuko wishyura 50% nka avance, andi 50% sigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izo telefone. Twongeye kubasuhuza, turabifuriza kugira ibihe byiza badukurikiye kuri Primo Media Rwanda. Twizere ko muri amahoro. Turi kumwe na Pastor Peter Musisi. Pastor, mwamahoro namwe? Ya, turaho, turashima Imana. Namwe kandi tubashima yuko tubatubonye nk'akanya ko kongera kubonana. Imana ibahe umugisha. Twiringiye kandi ko n'abadukurikira bakurikira Primo TV cyangwa se Primo Media Rwanda, aho bari hose ku isi turabasuhuje, duhereye ku bari mu Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari, hirya no hino ku mugabane wacu, kandi tutibagiwe n'abari hirya no hino mu migabane igize umubumbe w'iyi si turiho, ndetse n'abari mu birwa byo hafi n'ibyakure bikishijwe n'amazi magari, bumva kandi bakavuga Ikinyarwanda cyangwa se batakivuga ariko bacyumva, nk'abene wacu b'Abarundi, Abanyamurenge, aba Rwanda fone mu Kivu y'Amajyaruguru, mwese turabakunda. Tutibagiwe abafumbira n'abahororo bo mu bene data bavandimwe muri Uganda, tutibagiwe abahana abahangaza ndetse n'abashubi nabo bo muri Tanzania. Nkunda kubivuga rero nti twagize amahirwe kuba rurimi rushobora kuba rwaduhuza, aho kugira ngo turuvuge turuhureho dutukana cyangwa tugambanirana, ahubwo twe turuhureho twuzuzanya kandi twubakana mu buryo bw'ubwami, mu buryo bw'ubugingo, wari ibyo ni byatugirira akamaro. Imana ribaho umugisha, murakoze. Ya Pastor, tugiye kuganira gatoya ku nama iri i Davos mu Busuwisi. Ni inama ngarukamwaka yitwa World Economic Forum, iba buri mwaka i Davos mu Busuwisi. Ku munsi w'ejo rero nibwo Perezida Tshisekedi yari umwe mu batanze ikiganiro, ariko u Rwanda ruhagarariweyo na Claire Akamanzi. Uyu ni umuyobozi wa RDB, kiriya kigo cy'igihugu gishinzwe iterambere mu Rwanda. Yamubajije ikibazo ari nacyo ngira ngo tugarukeho, kuko ni ikiganiro cyari gifite insanganyamatsiko igira iti ibikorwa remezo ku bukungu bw'ingufu zitangiza ikirere. Claire Akamanzi ikiganiro kiri ku musozo yaravuze ati niba koko umutekano ari ikibazo gikomeye kuri wowe, ubwo ari kubwira Tshisekedi iyo mpamvu mushobora kugikemura nka Leta ya Congo cyangwa igisirikare cya Congo mwakabaye mwaragikemuye. Ikibazo cyanjye kuri wowe ni kuki mutubahiriza ibigenwa n'amasezerano ya Rwanda cyangwa Nairobi mu kubona igisubizo kirambye. Ati ntekereza ko igisubizo kiri mu biganza byawe mu gukemura ikibazo no gufatanya n'abashobora gufasha mu kugikemura, kuko twese twemera ko umutekano ari ingenzi cyane mu ishoramari n'ubukerarugendo, kandi twese tugomba kugira uruhare rwacu. Tshisekedi mu ijambo rimwe musubiza yavuze ko ikibazo cy'umutekano mu karere cyitwa u Rwanda, kuko ko ari rwo ruteza umutekano muke mu karere. Yes, ibyo rajya nakivugaho n'icyo kwereka yuko dufite ibyago bikomeye. Isi yugarijwe n'icyago kigana ko kurimbuka, kandi nta wagihagarika kuko niko byateguwe. Dore Bibiliya, mbere yuko nkomeza kuvuga ijambo itubwira muri Daniyeli igice cyawo cya 9 umurongo wa 27, hari amagambo avuga ngo
ngo ibyo by'umweru uko ari 62 nibishira Mesiya azakurwaho n'icyagiye Yesu yabambwaga kandi ntacyo azabasigaranye maze abantu b'umutware uzaza ari bategeka isi ya none b'abaroma ngo bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera ubwo n'ikigiye barimburaga Yerusalemu ngo ari ku iherezo ry'uwo nguwo ngo rizaba nk'utembanywe n'umwuzure w'amazi niyo mperuka y'iyi sisiteme itegeka isi yica abantu ngo ariko mbere y'ibyo intambara n'ibyago bizarinda bigeze imperuka ngo niko bitegetswe so rero niba ariko bitegetswe ntabwo twabihindura gusa icyo giye nshaka kukubwira wenda ngarutse kuri iyo kintu katwe dutekereza mbere ko tuvuga kuri ako kantu iriya nama baba bagiye mu bwabo bagiye gukora mu iki icyo bita guhumanya ikirere ni igiki ko tuzi ko ibyo biriya byo babeshyera mu inganda ngo nizo zihumanya ikirere ahubwo iriya nama kimwe n'izindi zina zikurikiraho ikigamijwe muri ibyo ngibyo ni ugukubita hasi ubukungu bushingiye ku nganda bashyira icyo bita ubungubu baracyita ngo ni World Economic Forum ariko World Economic Forum irategura icyo bita New World Economic Reset gushyiraho gahunda nshya ya politiki y'ubukungu mpuzamahanga buzaba bushingiye ku nganda zishingiye ku marobo no kuri computer gusa abantu benshi babura akazi nicyo kimwe ahubwo abantu babijyamo bakajya gute ngo bagatanga ibitekerezo baratanga se ibitekerezo bi noneho ikibazo nyamukuru cyo bakabaye bakemura bakajya kuvuga ubusa hari kandi ntacyo kirane ntacyo ntacyo bagenduraho ahubwo cyo bakaye bakora ni ukureba icyo nka president nyakubahwa Tshisekedi cyane aho kugira Davos yarebe ibyiwe mu rugo kandi ashobora kuba yabireba tuvugishije ukuri naba n'u Rwanda ari ikibazo nko abivuze urwo ntasobanura impamvu ari iki ari ikibazo kandi niba huko ari ikibazo u Rwanda rwimo arwimo rwitwazo rwo gukora ibyo bibazo kuko hari ibyo nibyo nkibyo byavuga byo kuvuga ngo by'amasezerano bagiranye gende ibyo njya mvuga seze impamvu atabyuka niba ari amasezerano bagiranye niba yakore ayo masezerano bayubahe noneho birenge u Rwanda rwongera ukora ikindi abantu bayo bamureba yuko ku Rwanda rwa murengereye ariko bigeze kuri natwe aba novamwe tabona abasesenguzi ibyo baba bavuga cyangwa natwe gye bivuga ijambo ry'Imana by'ubusesenguzi byo ziyuko igise namaze gusesenguza igihe gikorera nuko iri mu kaga iri mu byago nibwo busose nkagaragaza ibi byo tureba kugira ngo tuvugeho tubitindeho nabwo ni byiza ariko tugaragaza inkomoko nyayo yaho bituruka kandi turebe uburyo twabirwanya tumaze kumenya neza uwo bitegura uwo ari we n'icyo dushaka kuko ubitegura ntabwo akunda u Rwanda ntabwo akunda Kongo ntakunda n'abayobozi ba Kongo n'ab'u Rwanda ntakunda n'abaturage b'u Rwanda ko nk'ubu ngo ntabwo wambwira bari abantu ba Kodeko ejo nababonye amafoto bafushe ba Kodeko ni nk'abantu bameze nk'amabandi kandi bari imbunda bafite neza Kalashnikov n'indubo organizing abashaka bazakurikire bazabibona kuri interineti ibyo bahoze bakora hari naho bageze ikigega cy'amazi bafata cyakozwe cyakabaye gifasha ngira ngo ni ibitaro cyangwa ni ahantu ni centre ngo ya leta ifite ibyo ukora imipira yacyo ivana amazi hasi barayica they are just a destructive force kandi ubwo bishe abantu bagera kuri 60 niba atari 70 numvise ejo bundi harimo n'abana n'abagore ni abantu b'insoresore badafite shyucya badafite iki icyo ubwacyo cyakabaye ari ikibazo cyatuma njya nuva perezida bamwe perezida yari ibonaka yakumva ngo n'impanuka yabaye mu gihugu cye yabaye no mu nama akayivamo akaza njya mbabona cyangwa se habaye ikibazo habaye disaster runaka cyangwa ari nk'umwuzure waje mu gihugu ugasanga ntateranya abaturage be araje so rero nkatse nari nakabaye nifuza yuko arebye nka biriya bintu bigaragara ko nta bitangazamakuru ryaraje nicyo wenda umuntu yabishimira no ryo rigaragara ku mbuga nkoranyambaga rigaragaza ibintu nka biriya nkumva yuko nk'ibyo ntabwo yajya imbere y'abandi bantu ngo avuge avuga ibintu ngo bidahumanya ikirere atagira n'inganda mu gihugu kuko inganda nizo babeshyera ngo nizo zitera zihumanya ikirere aho icyo afite ni abantu n'ubwo bukungu bwe akareba ibintu nka biriya akaba yumva yuko yasinzira arenze akavuga ngo ni u Rwanda rubitera wera tuvuge u Rwanda rushobora kuba ari urwa bavuga ko rushyigikira M23 none se Kodeko Nyatura bariya Gumino ntuza twirwaneho
n'abanyarwanda sibyo babigira aho ko numva gumi twirwaneho banga urwanda bavuga yuko ngo redetabara ibica kandi redetabara bakavuga ko ishyikiwe n'urwanda ibyo byose yashora kubikora kandi ya rwose yabikora nk'umu imana yiguhaye inkoni y'ubutware cyangwa guhishingana runaka kora uko ushoboye kugira icyo kintu gitunganye kuko utagitunganyije n'ubundi ni hahandi eza amateka yazakugaya buri kintu kongo ikeneye buryo n'amahoro si n'ikindi n'ubwo utagira igena migambi byo kubateza imbere babaho mucyo bashaka n'ukubona kwisubira mu ngo zabo bakihingira ejo nunahuye n'umusore arambwira ati yabaga kongo akora mu bintu byo hari umuntu amutwaye afite inka akora ibintu by'ubworozi ni veterineri ariko arambwira ati kongo nicyo gihugu cya mbere iki umuntu wiberaho kushaka nta n'umuntu ukubaza nta kubaza ngo ubaye ute cyangwa wari ute icya kabiri nawe wirinda kureba umuntu nabe umuntu yakoze ikintu runaka kibi naho yaba yishe umuntu cyangwa yakoze amahano wijya we mwihorewe gusa ucunge umutekano wawe ibyo nabyo si byiza ariko urumva uko situation imeze ngo kwigiye ukajya kuri police ukamurega baraza bakamufata bagerayo bakamubwira ati runaka niwe wakureze dohereza amadolari ya naya wigendere noneho yaza akaza yakwibasiye ubwo rero uburyo bwiza ni uguceceka ntabwo ari byiza nta wabishima ariko ku rundi ruhande habata batagize intambara intambara zibakura mu byabo zikabuze pfuna ruguru ni abantu bakwituriza bakiberaho muri ubwo buzima abantu nk'abo ngabo umuntu bicara bashaka we tera n'abantu nk'ubu ngo harabari mu makambi bataye imiryango ubwana imvurira gwaba batagiye kurwara zakorera ibyo ntabwo wavuga uko urinde ukajya davosi ni ibintu byo kwishimirwa muri umuyobozi so rero jewe na we kuko nubwo avuga ikibazo ni urwanda ikibazo gishobora kuba ari urwanda gisimbize ariko hari icyo yakora ni cya kindi kumugaragaro bamusaba turashaka ibi kugira ngo tugire amahoro twemerwe twumvikane nta nubwo bashaka gukuraho leta ye ntabwo ari bamwe barashaka guhirika leta oya jye mbona inyeshyamba nyinshi mu bihugu byo ziba zirwana nyinshi zo tuzi ziba zirwana kugira ngo zirike ubutegetsi zishyireho ubundi aba emuventurwa abatwirwaneho abakodeko abo banyatura ntabwo nuva barwana bashaka gukuraho leta ni abarwana bavuga ngo bararengera iki inyungu za komite zabo why the government can't do that ibyo bintu bikava mu nzira njye niko ndamutse nanjye mbonye n'ibyo namubwira ntabwo ari ikintu nahisha noneho nabakambwira impamvu iyo ntatabikora impamvu mvuga we simvuge abandi ni uko we ari we uri mu kibazo kandi ufite n'abamushinja n'abamurega bashaka kugira ngo ikintu bacyumvikane so rero njye nkarangiza mvuga ngo icyo kibazo naho ikibazo kiri ntabwo kiri hariya aho batekereza ariko nongereho kandi ngo ntabwo ari we nawe afite abamubwira ariwo mugabo wakoze ikiganiro ngo mwakoranye aravuga ngo yemeye kujya kwemera imishyikirano ngo yarara yishwe cyangwa yararavuyeho ibyo nanjye nabyemera ashobora kuba adafite ubushobozi bujya muri ya mishyikirano kuko byaba ikiguzi cy'ubuzima bwe kubera iki se abashoza ziriya ntambara ntabwo bashaka amahoro ngo abeho mu gihugu uruhande rumwe namugarukira ariko ndiwe rero kugira ngo mbere niyo ayo maraso azambarweho nareba ukuntu ni mvuga ntidananiwe ushyireho undi turebe nkigira ku ruhande kugira ngo ntazabarwa nk'umuntu wabaye igikoresho cyabo ngabo ariko nabwo hari ubwo nabwo atabishobora kuko wenda bagiye kumushyiraho kuko numva yuko bamushinjaga yuko yibye amajwi afatanyije na Kabila rero birashoboka yuko abamwemeye iyo ngoma ibyo nabyo mu masezerano bamusabye nibyo nabyo bintu birimo uzakora ibi kandi ugomba kubisoza kuko tubiguhaye akaba yarabisinye nta kundi rero yabigenza niyo mpamvu ajya muri bashebuja iyo davosi agasiga mu rugo aho hari ahitwe ngo niwe bise ibintu bicika ni ikibazo kibabaje ariko ujya ubona ko muri iyi minsi mu kibazo cya emuventura na FRDC abategetsi b'u Rwanda n'abategetsi ba Congo bari muri mediya basubizanya ibyo twita guterana amagambo ibi birafashe cy'ubundi uyu aravugira idavose mu Busuwisi akavugana na Kamanzi Patrick Muyaya mu minsi ishize yarimo avuga ko Perezida Kagame akwiye kujya kwigira demokarasi kuri Congo umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda nawe rimwe na rimwe agasubiza ibyavuzwe kuri uriya ruhande bikaguma muri ibi erega niyo mpamvu nkubwira ni njyewe nibaza ngo ariko se
urwanda rwo ahubwo ruvuga rwabashaka cyo kuvugana nabo guterana amagambo babyihoreye giye kimbabaza kuko ari ziriya mpunzi gusa ziva muri Congo zikaza hano kuko sinzi nuko izamaze kugera hanga sinzi naba ziriya naba zirangwa niba byihoreye ko iyo uteranye amagambo n'abantu nabyo biba ari ikibazo so umva perezida Kagame yaravuze ati ntidushobora gukomeza kwakira impunzi n'urugero bwo yakiraga indahiro perezida mushya wa sena zikaba arizo amaherezo tuza kuryozwa mu buryo runaka cyangwa se tukanafatwa nabi kubera izo mpunzi ariko Kemuya yarahindukira aravuga ati arimo arifashisha impunzi nk'ibikoresho bya politiki yes nta muri kino gihe nta kubera isuku niteye nitangazamakuru n'imivugire yateguwe ni babiteguye kera biriya bintu umuntu ariba cyangwa arica cyakora amahano agahuta kwidekara yuko ari umunyapolitike none yamaze kwidekara yuko ari umunyapolitike ahita avuga yuko ibyo bamuziza ari ibitekerezo bye bya politike ariko politike nayo iratwika igasenya ibihugu none se usibye wenda mu Burayi aho babesha ngo bafite demokarasi kuko inzego zabo bamaze kuzubaka kuko bazubakiye kugira ngo nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose bamaze kugera ku cyo bashaka ziriya nzego z'Uburayi barazikomeje kuba zise ku rwego rwazo rwabo nk'uko bashaka kugira ngo bazikoreshe gusenya ibindi bihugu n'impamvu uzasanga bagira amashyaka abiri nko mu Bwongereza n'urugero mu Rwanda cyangwa mu Burundi ugasanga mu Burundi hambere hanigeze kumva babara amashyaka 40 amashyaka 40 for what n'ibyo se ni ibiki ngubwo bazanye ngo muri demokarasi rero nkatekereza muri Congo hundi amashyaka 500 hafi buri bwoko bufite ishyaka ryabwo ibyo rugasanga ni ikibazo gikomeye cyane ibintu politiki ubwayo ibyo byabitekerezo byo nari nkubwiye muri politiki umuntu abona uko yiregura kandi agahimba ikintu abantu hakagira abantu bacyumva ariko aho kugira ngo bajye kuvuga nk'ibyo kandi hari abantu hasi barira bapfa bamburwa ubuzima imvura inyagira bahunze mirima yabo kandi bayireba hariya no ibyo bintu bakwiriye kubivamo icyo kintu bakaricyo bashyiraho umwete bagatekereza kuruta gucyocyorana no kuvugana amagambo ibintu nk'ibyo ngibyo niba hari ho Rwanda icyo rwakora kugira ngo amahoro muri Congo agaruke rugikore niba abayobozi b'u Rwanda hari icyo bakora batagombye kumena amaraso amahoro akagaruka rwose bagikora abanyekongo nabo cyo nabasaba niba hari icyo bakora kugira ngo ari amahoro agaruke abantu be gusufura bagikora ariko niba badafite ubushobozi bwo kugikora kubera yuko hari gahunda yabashyizwe hejuru ntacyo nanjye navuga icyo nababwira gusa nuko Yesu agiye kuza kandi system itegeka isi isiriba nk'uko twabibonye muri Daniel ishe cyaho cya 7 murongo wa 23 haravuga ngo ubwami bwa kandi buzaza ku isi ngo buzasiribanga isi ngo buyimenagure ntabwo rero ngomba kugira uruhare mu bintu byo kumenyanurwa no gusiribanga isi ahubwo ngomba kugira uruhare muri gahunda yo kuyikiza kandi kuyikiza ni Kristo wenyine nta kintu hanyuma pastor urabona se hari icyo biri butange gukomeza nyine gusubizanya gutya ntacyo bishobora gutanga njye numvise naba ari byo bavuga sinzi nari nanezerewe kubera yuko M23 ishaka kuva muri bya bice ariko cyari cyaneje kirimo nuko ngo ibice yavuyemo ingabo za East Africa zihajye muri iminsi ari za Kenya ariko ngo hari za Sudani n'abazaraje sinzi aho zigeze Sudani yepfo zaraje kuko abaturage bamwe mu baturage baravuga ngo ntabwo bashaka ziriya ngabo zije za Congo ziba zirimo n'imitwe isanzwe yitwara gisirikare kandi igizwe n'abantu ba baba mayimayi n'abandi babicanye tamenye ibyo ari byo ngo uko bizabagirira nabi nkavuga rero bahabaye bagahagara hagati M23 igapurinka ajya ahandi hantu nk'uko bari babyemeranyije none igasaba iki imishyikirano kandi igasaba n'imishyirano harimo na bya bintu byo ku babandi bandi bafite intwaro nabo batemewe nabo bakamburwa za ntwaro noneho icyo cyaba ari ikintu kiza cyo haba hariho icyo bita mutual trust Congo yabiri siri kuko abasirikare ba barwanyi batakiteje umutekano muke hagati ari ingabo za Kenya za East Africa none nabo bagakora n'ubitunze bakaganira n'abari ibintu bikarangira kandi icyo bari bavuze mu masezerano bakoze babikurikije ariko abantu bakaruhuka
Hara muri Kongo mu Ventura yahana hakanye ariko ko yavuye mu bice bya Rucuru. Radio Okapi yari yatangaje ko ngo hari bice bimwe bya Rucuru mu Ventura yavuyemo. Ariko Major uri ngoma yavuze ko nta bice bajya batanga batabisigiye ingabo za East Africa. Okay, ntabwo bitanga ariko principle irahari. Bagomba kuhava ruko babisigiye ingabo za East Africa. Nkuko bakoze rumanga bongera ngo ahandi harya ni Kibumba. Yes. Noneho bahubwo niba baru ingabo za East Africa ari nkeya basaba izindi. Kenya yoreza ingabo. Ariko ikibazo mu Ventura nayo bamwe baravuga bati irahava igafata ahandi. Ikahava igafata ahandi. Bikaba nk'umutwe cyangwa umutego uko ngo zigeze yasigara mpaka igizo ngabo zirangiriye yaragiye fata ahandi. Oya iyo nayo yaba ari tricky nta. Wose bya bizagarukira he? Niba akora icyo ngicyo aricyo tubona niba bava bakajya gufata ahandi. Nayo nta buzabizera. Kandi bari mutse batabizeye no kurundi ruhande cyaba ari ikibazo. Gusa icyo nanga nange numva nta kwemera. Nkurikije ibyo mbona nuko bamara kuhava abaturage bari bahari kandi ari nabo barabigiyemo nk'ingaruzwa mu heto ko yaraje rabafata wenda bari abaza bakabica cyangwa bakabagirira nabi. Erega abanyafrika tumeze nk'inyamaswa. Hari ikintu ejo natekereje mutima wanjye. Nako ngirango n'ejo ni muri iki gitondo nahoze nibwira nahoze ntekereza ibintu byinshi numva muri gihaje mu kintu kivuga ngo ikibazo cya Afrika nta cyane cyane kigizwe cyangwa kiraturuka cyane cyane ku banyafrika ubwabo nibo kibazo cya Afrika ku mugabane twajyaga tufasha abakoloni abaki ariko hari ibintu namenye njya numva bikomeye ugasanga nkiriya mitwe yaba mayi mayi urugero ugasanga ni ingabo z'abanyapolitike bamwe na bamwe ku giti cye ziramuhagarariye kandi ibyo nabonye no muri Kenya byabayeho mu matora ugasanga umunyapolitike runaka azanye imvururu mu gice cy'iwabo abantu baricanye bapfa moko kugira ngo we atere imbere ibyo byabayeho mu bice bya Karengini abanyakarengini naho batuye muri Rift Valley muri 2007 abakikuyu benshi babimukira babishe kandi n'abanyakenya bagenzi babo hapfuye abantu bagera barenga igihumbi. Ntabwo nzi yuko abanyahubwo bakarengini bazongera bakicara n'abakikuyu bagakora leta iyi yarihari yariyobowe na Muzee Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta afatanyije na William Ruto w'umukarengini kandi abakarengini ari bo babisha abakikuyu. Ukumva yuko ibyo bintu ntabwo ubyumva. Kuki ni game ni umukino. None ejo bundi bagira batya Ruto ajya kwiyamamaza Kenyatta ati njyewe nishyigikiye Raila Odinga uwo mugeruwo udafite aho ahuriye kandi uriya yari vice perezida we kandi abandi bakavuga ngo wari umukino ngo bari babihuriyeho ariko ari nk'akabanga bari bakinnye kugira ngo Ruto Raila Odinga amoro ye kumenya neza gahunda barimo. Ibintu abantu bakora ibi bintu by'ubutegetsi bw'iyi si burimo games nyinshi cyane zatyo zimari yabo. Ariko abantu ibihumbi icumi abantu barenga igihumbi barapfuye abandi barahunga bamwe bahungira muri za Uganda abandi bahungira he abandi batakaza ubutuzi bari bafite basubira ku isuka amazu yabo baratwika ibintu biracika ariko bikasa nk'aho birangiye ariko zangaruka abantu barimo bararira mu myotsi barababaye impfubyi hari abamugaye hari abapfuye bagikuzimu ibintu abanyafurika cyane cyane abayobozi ba Afurika bafite ibibazo bikomeye cyane tugomba kwisubiraho naho muri Afurika tuzayiruha ntacyo bizamara. Pastor Nkigoma, ubu ngubu hari abanyamakuru mu kanya bafunze kubera ko bari bagiye gukavaringa inkuru irebana n'imyigaragambyo y'abaturage bari kwamagana ingabo za East African Community. Uribuka ko zigenda zavugaga ngo zigiye guhangana na M23 n'indi mitwe yitwaje intwaro kugira ngo bagarure umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Abaturage batubundi izi ngabo zimaze iki ko ntacyo ziri gukora? Abaturage ni injiji kandi abaturage barakoreshwa na bera ibyo bitangwa hajya n'ibyo. Société civile nibo bakoresha bariya abantu z'abaturage ubundi bazi iki wese ingabo mwajya kuzamagana mute kandi muri mishyikirano uri bafite imishyikirano ya ntuze ya Rwanda ni ya Nairobi abategetsi bo nibyo bagomba nibyo bita international community nibyireba noneho mwe mugiye kwigaragambya ubuntu zigenda zikubite nonese ko zaje kugira ngo zibafashe kugira ngo mugire amahoro zaje kumena amaraso aho ngayo iwanyu icyabananiye nicyo mushaka gukora. Niyo mpamvu Tanzania yanze. Tanzania barayibabwiye umudepite aravuga ngo wari wa Kongo kazi yawe ni mchezo tu hawani hawezi kupigania nchi yao
kazi yao ni machezo tu kufanya muziki ngo ni ukubyina gusa nta kiki ah icyo ashaka ko kuke yatumye igihugu cye ngira ngo bumva yuko atari ngombwa kohereza abasirikare mu gihugu mwe mfite igihugu kirimo abantu miliyoni 100 how do you convince me ngo muracyakene bafite amafaranga bitwaro barabizanye bafite abasirikare bagera ku 100,000 washyiramo na za mayimangira uri 200 cyangwa 300 biragera abo bantu bari abud umurimo wabo ni ukwica abaturage barwa ni igihugu cyabo kuki bagumva yuko umuntu azava muri Kenya akaza kumena amaraso muri bariya bantu w'umuturage afite bwenge ki atari byo kintu ndavuga umuturage usanzwe yego we ni umugabo si umugore sibyo ni umugabo ni umusore abo bayigaragabye benshi ni urubyiruko numvise yuko havuye hariya muri Goma bwaho nyirango havuye abasirikare ngo 200,000 bajya nibageze bagajya gutraininga ukabara barwanira igihugu cyabo aho kuva yuko umunyakenya azaza akajya kumena amaraso mu ntambara nka ziriya Jirivu wanya Kenya na Basudani mlimo wabo sukuza kurasa na imo venturuwa. Ahugu mlimo wabo nukuza kureba ukuntu bafasha muri biriya bakora. Kugira ngo amahoro agaruke. Yes. Kandi ikindi cya kabiri. Baza koko muri Kenya. Harimo gahunda yo kurwanya. Imo venturuwa ni ramitwe. No, ni imitwe yose yitwaje ntwaro. Ni en general. Ariko hari ikibazo kindi cyavutse. Muri Kongo hari ikibazo cy'imitwe yitwaje intwaro ariko ivuga ngo hari ikirwanira yabuze abari aba ba East Africa nako bameze nk'abanyekongo bo bashobora kuza bakavuga atari ko koko naba hari abana bafite ikibazo twaye twumva ibyo bavuga kandi bakihagera habaye inama yabereye Nairobi hagenda aba mayimayi benshi cyo gihe gira ngo abantu bagera ku 10% barimo na bariya bose n'abanyamurenge bagiyeyo bavuyeyo ubu kandi abanyamurenge leta yarabateye nduva ngo irimo irabatera hari gahunda yo kubatsemba bose bari hariya bakabica cyangwa bakabanyaga cyangwa bakagira kandi ariyo baragiye muri za nama baragiye gufatanya na leta I don't know sinzi ibintu uko bimeze ariko n'abandi babikurikira abanyarwanda bene wacu baba bari muri Kongo cyangwa bari mu Rwanda bamoko yose kuzaba abanyarwanda tukaba dufite ubushobozi bukomeye bw'ubwenge no kubera uburere bwacu n'ururimi tuvuga bo bafashe umwanya wo gutekereza bagatanga inama z'ibyiza nk'ibi tuvuga tukabishyikira hamwe kugira ngo n'abanyarwanda biko hariya naho ni mu Rwanda ariko umukuru w'igihugu ahora avuga Perezida Kagame ahora avuga ko ntako atagize yavuganaga na Perezida Tshisekedi bakivugana neza akamubwira ati byagenda gutya izi mpunzi reka tuzihe ubwenegihugu niba utazazicyura bla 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 ariko nabona akwemera ko zihe ubwenegihugu what do you mean ubwenegihugu se urumva niba ikibazo cyarananiranwe cyo kuzicyura uretse ko nazo zabyanze niba tudasubiye mu rugo hari option yo kujya muri Amerika no muri za Canada n'ahandi n'abyo ni ikinyoma babishye wowe urakugira iwanyu kuva yo uzajya Canada urumva rero izo nama ntako nkurikije bivugwa n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ntako batagize ngo bazitange n'ubu iyo baganira baravuga bati mukemure ikibazo cy'impunzi zitahe mukemure nibyo mwemeranyije ne mu bintu by'ikibazo kirangiye we ya perezida yabivuzigiye as the last option mu bantu bagire bate wenda bavubwe n'igihugu bw'u Rwanda yego yego ariko nano ntabwo byaba byiza abantu bafite ubutaka bafite ibintu byabo hariya bafite inka zabo abandi bafite imirima yabo babahinzi bafite imirima bafite ibiki babwire ngo nibagaruke kandi baze mu Rwanda nanone bagire nabo bashobora kutabikunda gusa icyo mbagayaho usibye yuko cyari yatekereje nuko kugira ngo cyagire igisolution hagire igisubizo kirambye cyo kibazo cya Kongo yego ni ikibazo ni cyiza ariko sinzi uko cyakwakirwa nabangira ubwite kuko hari byo wabahomba kandi byumvikana ariko nanone kandi kugira ngo bakimbirane n'ubwicanyi buveho wende ibyo byarangira ariko sinzi uko babyemera gusa cyo gihe cyo ntakunda n'icyo kuvuga ngo bajye ngo bari bavuga ngo barajya Canada barajya he uzi uko umara imyaka hafi nka 20 muri transit none se kuse batabatwaye bose batabatuye bakagenda ko n'ubu za kiziba zahe muri za Uganda za Nairobi ko bari stack aho ngaho mayira ko bagenda batwara umwe babiri batatu ushobora kuvuga ati mu mwaka utwaye nk'abantu ijana ku bantu igihumbi cyangwa bibiri ubwo se ubwo babe bamariye iki ko bakomeza none babandi bagasigara umuntu agasigara avuga ni nka cya kidendeza aho umuntu ngo amazi yabiri yari ibirinduraga ngo utanze kujya ngo agakira kirakise kibetside noneho ni nk'ibyo rero ubayo gutanze uri we mugisharagiye
abantu bagahora bumva yuko nanjye amahirwa azangeraho ukaba mu nkambi bakagubira none byo kurya bakugabura bakagenda babigabanya nabaguhaga amadorari 100 ubara yagabanyije ajya kuri 70 none ejo bundi ngo bashye kuri 30 abantu bakarwara bwacya abandi bakamera nabi muraho ngo muhinamira namusaza mupfa ya ntabwo ari byo nese pasa inama waruvuze ishoboka yindi umuntu yatanga ni iyihe ko umva ari ku ruhande rw'u Rwanda byavuzwe ku ruhande rwa Tanzania uvuze uwo mudepite ku ruhande rw'u Burundi ndibuka ko na Kenya tayababwiye ati abanyekongo mwicare mwisubiremo murebe ibibazo byanyu icyo ni ikibazo cyumba navuze kuva kare atanze inama perezida Tshisekedi ntabwo yakabaye Davos yakabaye ari hehe ari hari akanyakira kibazo akagikurikira cyabari abantu bicwa erega nuko giye banyafrika giye hari ikintu banyubiye uzi yuko buriya birabera muri ituri abanga muri kivubo ko bitabareba ukuva abantu ngo bari bapfuye ngo nabahema ngo nabantu za bari abakodeko bava mu bwoko bwo bitanwa naba ari ubwoko bwo buri ndaza kubyibuka buhanganye n'abahema abantu barafije ntibabyiteho ukuva abantu ngo bapfuye muri butembo umuntu uri igoma kuva bitamureba umuntu uri bukavu akuvuga ibyo bintu biri kuyundi bubumbi kandi ni muri bene wabo ni igihugu kimwe gifite ibibazo uri kisha sabe rwose ntamenya ngo ari icyabaye aho niho kabazo kari akabazo rero kava hehe ni bari abanyapolitike bavuga aho kisekedaho kugira ngo babufashe kumugira inama bo barashaka gushusha imitwe y'abaturage ngira ngo barabyumvise bavuga yuko uwitwa uriya ni muki no Katumbis no Martin Fayulu si wowe nyine ariko nabandi banyapolitike barwanya Tshisekedi bavuga ko bo icyo bakora baza bagakubita M23 baravuga bintambara n'ose bavuga intambara bavuga iki buruva nabo baramuti baramushyushya kuko bazi ngo bavuga intambara barimo baramisiridinga abaturage kuko barashaka kuvuga abaturage bavuga bakumva yuko ibyo babeshyigikira sinzi impamvu bakora kuriya kandi ubundi kuba umuyobozi bivuze iki abaturage ugomba abandi ugomba kwereka abo uyobora no kuyobora nicyo bivuze lead ni wowe uyobora abantu ubayobore mu byakabaye byiza byabafasha nayo uvuze ngo ibyo bashaka nibyo nkuriza kugira ngo banezeze bama amajwi njye nicere ku ntebe wicere ku ntebe yihese kandi igihugu gisenyuka abayobozi kugira ubwenge bwo kuyobora abaturage bakababwira icyo kuri cyabafasha bari abanyamakuru rero bafunze kandi cyo subiraho cya kibazo cya abanyamakuru abanyamakuru ubundi leta ara muri goma abanyamakuru itangazo ryavuze ngo nta myigaragambyo yemewe societe civile iravuga ngo iyo myigaragambyo igomba kubaho urumva ibyo bya contradiction ese societe civile yakora nde iyo iyobora abaturage ngo nibigaragambya bakora iki bahindura iki kuki bumva yuko abaturage kwigaragambya nicyo bishobora guhindura muri iyi si iyi si ibeshejweho n'imyigaragambyo iyi si kubeshejweho n'abayitegeka bayigenera ibigomba kubaho noneho umuyobozi wa politike ushinzwe n'ubutegetsi baramusuzuguye urumva yuko ni disorder kandi uhagarariye perezida wa repubulika bose bahagarariye izi nyuma kuko bigaragambyaga bashaka kwinjira ku ngufu mu biro bya guverineri w'intara ya Kivu abanyamakuru ngo nibwo bakomeretse havugiye n'amasasu ya nyayo hari ibyo ni ibintu by'umuntu wese kwa guverineri bari bagiye kumusaba iki barashaka kumuterura ngo babubwire bati vuga ibi ikindi cya kabiri bo iriya ni diplomasi iyo uvuze ngo bo ubujiji societe civile yerebere ikorera nyine ikorera satani ikorera bari aba bagashaka buhaki nibo bayifandiga nibo bayibwira itegeka ibyibwira abaturage ikindi cyabere cyo bashaka kwica ni diplomasi yihariye ya East Africa barashaka ko twa abanyafrika tunanirwa tugaragara ko nta gishobora kwikorera niba ingabo za East Africa ziri hariya kandi zarumvikanye cyazizanye nawe ugiye kwigaragambya uzamagana iyo zaturutse urimo urabatera umutima mubi kugira ngo uzangabo zabo bazitware niba barakuzitwara kandi cya kibazo ntabwo kizahava kandi zihabereye kugira ngo zibafashe ibyiza biboneke biciye muri ya masezerano kuko ubu ngubu bafite umutima uvuga ngo bashobora kurwanira intambara bakayitsinda
kuko babonye ibikoresho by'intambara n'ibiki byose ariko ntibazi yuko nabo barwana nabo boyine nabo bashora kuba baba ibyo bafite nabo babibona kuko umwanzi warwanya wateranya numwe kandi buri ruhande ruhim araruha intama araruha imbunda nabandi akabaha imbunda ngo bamarane bicane so rero ubwo ryo ndi mpamvu rero nkubwira nti ikibazo uri aba politika zicyakora azi Kenya ibyo bumvikanye bwo ku rwego rwabo babayobozi barabizi ntabwo apfa kuzamagana nkuko ubitekereza kandi kuko niba zaraje hariya zaje zizi ngo hari amasezerano n'imakorwa iyo mpamvu baba Kenyatta bamutoreye iki Kenyatta kuri iki uhuru Kenyatta n'umuhuza niba se ari umuhuza baragiye iyo process ikabije hari kuki batumva yuko ibyo byo byaba bigabwe gaciro kugira ngo abaje kwigaragambya bamenagura ibintu bicane bakuri biki ano noyo bagiye kwigaragambya bone n'umwanya wo gusahura ibintu by'abaturage bagahutaza n'uwigenderaga n'ubagiraga ati so ibyo abanyafrika dufite ikibazo mu myumvire abanyamakuru bagiye kubavugaho iki abanyamakuru nyine bo sinzi impamvu ari bo bahutajwe kandi bo bari bagiye gutara amakuru gusa ibiriho bibaho ngaho kugira ngo babyerekane je numva ba ahubwo bahohotewe kandi bafashwe n'inzego z'iki za leta ndumva ngo nta kibazo rwose byo ni umuganyo ntabwo bakabakorera ibyo ngibyo ariko muri Kongo hari gututumba ibintu byinshi nuko tutabivuga byinshi ngo tubivemo ariko nk'ubu n'icyicaro cy'ishyaka rya Katumbi cyagabweho igitero nawe wicyo bishyaka riri ku butegetsi ahagana hehe Icyicaro gikuru cya ya politiki ryitwa Ensemble pour la République ahitwa Kasumbalesa mu mujyi uri mu metero 90 uvuye Lubumbashi ni muri ho Katanga ngo cyasahuye n'abarwanashyaka bishyaka riri ku butegetsi y'UDPS yariko that's African politics ni ibyo ngibyo nyine ni violence barasahura nyine yose hari icyo bakora barasahura bakamenagura bakagira bati kuko bariya na bose n'abaruba n'abaruba ngo bavuga ko Moïse atari umunyekongo binjira muri ibyo biro batwika basahura kugira ngo kwifotora bibone uko bahagize ahubwo hari itegeko ntabwo waryumvise se hari itegeko ryaje rivuga ngo umuntu udafite ibisekuruza kugira ngo naba ari bibiri muri Congo ntabwo ari umwenegihugu ubwo ni politiki yo kwigizayo Katumbi kuko ise ni Umugiriki niko numva ubwo rero urumva se urumva ibintu bigana hehe pari no kugira ngo igihugu erega barashaka kugira ngo abantu barangariye muri biriya bapfe nabi n'ibirangira bagire bate bo bisahurire igihugu bitwarire imari nta kindi pastor ubona amaherezo y'ibibazo azaba yahe ya maherezo ntabwo ndi amaherezo ya Congo naba mbaye naro naba ndebera bugufi amaherezo y'isa higana ndabona isi yinjira mu mwijima ukomeye w'icuraburindi ikeneye abantu gukanguka abantu bagatekereza kurushwa batekerezaga bakareba inzira nyayo yazana amahoro mu isi kandi iyo nzira nyayo ntabwo izaba iy'abantu bose niyo umuntu ku giti cye kugira ngo aruko cy'umujinya uzaza nakaga inzira ya Kristo niyo nawe nkubwira none iyo namubwira niyo yamukiza nanjye niyo nahisemo niyo yazana amahoro ku isi niyo mpamvu tuba tuvuga no muri ibigi kugira ngo tugaragaze twagure akaga kabirimo kandi tugaragaze ngo igisubizo si igisi igisubizo ni umugambi w'Imana wo gukiza buri mwese nta kindi nge ntabwo nakubwira gitandukanye n'ibyo ya pastor urakoze cyane reka dusoreza urakoze kadusenge ariko mana yacu ushobora byose turagushimye w'ikiganiro abo kizageraho kizabakore ku mitima batekereza ubugingo bwabo kandi tuzi ko ugusanze ntabwo ushobora kubura icyo kuvanaho kandi icyo kuvanaho niyo nama y'ukuri kandi y'ubwenge ariyo kurokora ubugingo bw'umuntu ku giti cye ugusanze n'umutima we wose turabasabye abazagusanga bavuye kuri iki kiganiro bava muri bazumva natwe kandi tuzishima tubonye yuko hari abahindukira inzira yawe kubera ibi tuba tuvuze mushimo ku mbabazi zawe tubyambarije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen murabibona murabizi mu gacece uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi tekuye ivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare